Ariko Mimi, ibintu urimo urakora, ubu uri kumva ufite imbaraga, uri kumva uri umugabo? Ndazifite Agatuza cyane. kamaje kubyimba. Yazifite. Bwayakuramo niba uri umugabo. Wemeza. Yakuremo. Ariko wandaye wantwariye umugabo, none urimo urazana ahubwo gukora iki bwawe ibiki n'ibiki. Eh? Njye nta kintu ugomba kumbwira. Iyi ndaramabunura. Iyi mbwa yirambaza icyuma, irambaza iki? Mimi. Urabona iyi mbwa iraza inkura kuri telefone, bite byawe? Iyi ndaramabunura unutse. Njyewe uraza inkura kuri telefone yawe yose utubyarama. Ha, barafinda. Salama ndajya. Meze ute barafinda? Ikoresha imana. Amakuru barafinda? Amakuru ni ibibuga mani. Eh, uranyishyura. Ndakwishyura. Yewe ngo bamuteze ahubwo. Amafaranga yanjye wambaye. Urumva ushaka kurwana? Urumva ushaka kurwana sha? Ese uko wajya umeze n'ikibuno cye? Cyamaze imbere. Kesi. Wajya umbwira. Nabanza umbwire uhaga nanjye ndakubwira. Nyine wowe vipi zawe? Mbwira uhaga ndakubwira. Vipi zawe usungura kuri telefone, ubundi iyo ukomeza ukagenda wari Iyo fone wayikuye he? Iyo chéri yawe. Avuye he karyohe? Uri kubona uburyo kari kunyibambarika ukagira ngo Yewe ingesi. Ese wowe nta hantu utandukaniye n'imishito? Yamaze ushaka. Wirinde kunkubita. Nyine ni gute ifata ukabona kuri telefone yawe? Njyewe ngukuye kuri telefone. Kuko Si wowe uyifite wandaramabuno. Uremera kuyishyura. Ariko Mimi, urashaka kunkura amenyo kweri yose ukayamaramo? Ibyo nabyo. Uri kubona utayamazemo? Kuyamaramo. Ariko Mimi, ibintu urimo urakora, ubu uri kumva ufite imbaraga, uri kumva uri umugabo? Ndazifite Agatuza cyane. kamaje kubyimba. Yazifite. Bwayakuramo niba uri umugabo. Yakuremo. No, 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 no. Mureke mwice, mureke mwice, mureke mwice, mureke mwice. No, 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 no. Nawe uracyashaka kurwana? Eh, ako akubwira sibyo? Eh, tubanze twumvikane sibyo? Barafi. Eh. Amafaranga yanjye ajya umaze igihe kingana iki ya? Yese nkuri n'ideni ahubwo yamereye. Barafi. Ntabwo wibuka cya gihe kandi buri gihe niko umbwira. Ntabwo wibuka cya gihe twicaye aho ukambwira ngo nigukurize amafaranga? Ntabwo ubyibuka? 2000? Eh. Ntabwo ndimo kubyibuka. Aha ndi munsi yo kwa Kanyesuku aho. Munsi yo kwa Kanyesoko? Kwa mujinga we. Wigize uyu munsi. No, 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 no. Tuzahura nongere ngukome, nzongera nkukome. Ntabwo nyuzwe, sha, nzagukoma. Mimi, va hano, va hano pe, va hano, va hano. Komera ariko. Umeze ute? Ndaho pe. Umeze neza ariko. Abantu muribona ntimukanasuzugure. Wowe urifata umuntu yiteguye intebe ukawuzicaraho. Mbese kwicara ku ntebe ni ikibazo? Ngahaguruka nyine, nta kibazo. Ngaho icara. Kandi iki ntabwo ugukubita. Ntabwo bizi izina ry'iki. Mama yarambujije gukubita abakobwa. Mu bantu uzamenya sinigera ntuzigera unamenya. Ah, wese uri. Njya gushaka uburyo bari abantu njye mbitaho, mbese ko akazi kanjye ari ugutabara. Njye ntabwo nabona uriya cya gisambo cyibye ngo njye nkate, sibyo? Witonde, ufate abandi bankubite ngo nahita Bwabaye iki? Mbese muri iki? Kuba nawe bamwe bafite inkweto yawe. Mutabare, mutabare! Mutabare, baricaye. Habaye iki? Nambaye ibirenge, warakora yambaye. Yakwita inkweto mbega iki? Mutabare ariko! Njyewe ibintu byaciyeho, njyewe ndangije maze gucaho. Ariko usika iyo ari wa Mbeshye, mbeshye. Ntabwo ari babandi batunyuze mu kanya sinzi ubwanje inyuma wowe. Ba bandi baduciyeho biruka. Ntawe uzi ko ari byo. Iyo nduru numva ni iki? Iyo nduru ni iki? Kandi man, njye murangenganye. Fata hasi, fata hasi, Mugipfukamishe hasi. fata hasi, Fata hasi sha. fata hasi segera. Mureke mukubite urushyi ruri sérieux. Ntonde. Oya. Mube mwitonze. Muri kumwe. Oya. Muri kumwe. Muri kumwe, muri kumwe. Byibura sibyo, reka mbabwire iki kibazo. Reka, reka, reka. Umujura mukuru ni uyu. Bakujyane. Uramuka turebe. Haguruka. Nahaguruka nagire vuba. Wa muntu ari sérieux we yari uwe. Rebera. Tagenda ba. Kwibira bosi wawe. Oya, oya. Yama, fata hasi. Mumbabarire, mumbabarire. Fata hasi, fata Bakubabarira hasi, iki? fata hasi. Kuki waba utababariye abantu? Fata hasi. Fata hasi. Oya, oya. Usigaho, usigaho utamutunga. Nabo nibo Haguruka. Atiruka. Jesus is Yasha. Mujye utandukana. Yeah!